Umva Naniri, urabizi neza ko nta mafaranga ufite, warangiza ukagenda ugakora igisasu, ugakundana n'umuntu nawe mumeze kimwe, nawe udafite ubwo bushobozi. I lost. Ushaka kubabaza I wowe wonder. ufitiye gahunda yo ko atari couple mbizi, uyu ni umutwe. None se ndashaka iyo couple yanyu bayita gute? Couple itegura bombe atomique, itegura ibimini. Uwo ni umutwe wuwe kandi umutwe w'iterabwoba. Urabizi neza nta mafaranga ufite, warangiza ukajya kujya mu rukundo n'umuntu udafite amafaranga. Wowe hari indemba ivura indi ndemba? Eh? Niko murashaka guhora murwaye, murapfa mwebwe. Shaka umuntu ukurushaho akantu gato akubera ikiraro. Eh? Niko muri kutuvanga i Kigali, nimwe muri gutuma abantu bacana inyuma. Mwatuje mugashaka abantu. Niba nta mafaranga mufite, tegereza ushaka umuntu byibuze ukurushaho akantu gato akubera ikiraro. Mureke uyu ni umutwe w'iterabwoba. Shaka umuntu ukurusha akantu wowe aguhe, eh? Aguha foundation, ubuzima bwawe buhinduke, umuhe ibitekerezo azane, mutezanye imbere. Mureke ibintu by'uburwayi, urarwaye nawe ngo we murabigenza gute kugira ngo mube muri Kigali? Ariko ndashaka kubabaza, barabarose cyangwa? Ariko ndashaka kubabwira, mwa bakobwa mwe, mw'abajura mwe, aho kugira ngo ujye abahungu 20 uri gushaka amafaranga y'inzu, shaka landlord. Wowe uraza kurwara, wowe aha hanze hari ibirwara byinshi cyane, wowe uraza gusaza vuba, urapfa. Aho kugendana n'abagabo 10 ushaka inzu y'100,000 cyangwa, shaka landlord. Wowe mwararozwe mwebwe, murabona ibi bintu bizashoboka? Uri gushaka amafaranga y'inzu 100,000, wowe ukagenda n'abahungu tarani, abagabo b'abandi, abasore bwebwe, uzana sida, hepatite, kongoloshoto tesenteki soto. Umva nkubwire, wowe urapfa, wowe uraza gupfa. Wowe shaka landlord, wowe ndangizanye. Urashaka gupfa? Ihangane, uzapfa umwaka ushize. I Kigali mwe muraza kwishobora. Shaka landlord wowe wamushoboye. Ndashaka kubabaza, barabarose? Hari umujura nta posho atanga, ntaki, aho ugasanga yarakaye kuri chéri we mu ijwi rituje: "Chéri, naguhamagaye inshuro 16, wari uri hehe? Eh? Wari uri hehe? Kuki utansubije? Guhamagaye inshuro 12, uri hehe? Umva, ninza aho ngaho umva ndakumerera nabi. Wewe, wewe watanze inkwano, wewe, wowe watanze inkwano, mama nta nubwo akuzi, nta nubwo uzi inzira ijya iwabo. Wowe uzi umwana ahantu atuye? Uzi ninde umwishyura kode? Wamujo uraza kubabara." Eh? Ukumva neza mu ijwi rituze: "Ibi si ubwa mbere ubinkoze. Eh? Ndaza aho ngaho urambona. Wewe, wewe uri gukanga nde? Uwo mwana uzi ukuntu abayeho? Eh? Niko wowe bagutumye wowe inzu y'umukobwa nta nubwo uzi ahantu iwabo batuye, mama we nta nubwo akuzi." Eh? Mu ijwi rituje ati: "Ndakubura wewe." Uraza kubabara, uraza kubabara. Banza utange inkwano, papa we na mama we bakumenye, hanyuma ubone gusaragurika gutyo. Wowe neza nta muntu ukuzi iwabo, ni ukukubona ukabyimba kuri telefone. Wowe uraza kubabara, uraza kubabara, wa mujura we, wa mujene. Eh? Tuza wowe, genza umwana gakeya. Ako njyewe nzakora bridal shower, nkore daddy shower. Wewe barabarose cyane. Ai.